ariko uyu mwana nk'ubaba yagiye he koko mana yanjye. Nabona ko akazi kaha kaba kanyishe njyenyine, ariko ibi ntabyo, ndaza kumuregera se. Arananiye pe, arananiye rwose. Ariko Gentil, enda hano, wiriwe he ku buryo akazi kaha ngakora njyenyine? Igihe wagendeye ubu nibwo wibutse gutaha? Nari nagiye gusura umwana twigana ngo mfashe gukora homework. Uretse ibyo uraza kubisobanurira so, ndaza kumubaza niba ndi umukozi uzajya uhora kuvunikira sha, wagira ngo urampemba. Wambabariye koko, ntubibwire papa. Ziba, kubona umaze koza ariya masahani yose kandi ugire vuba, mbese sinirwe mbisubiramo pe. Ibi biryo bashyizemo amavuta y'inka kandi sinyarya, aranyica noneho nintabirya. Niko sha, bambwi ko utangiye kwiha kuzerera, nta soni ufite? Ariko Ziba, erega karavuga, reka kugira inama rero shaho. Wumva ushaka kujya wirirwa ugenda, ukaza uje kurya, uzambera aho ujye kuba iwawe. Ibyo nizere ko byumvikanye kandi sinzabisubiremo. ariko man, ubu koko iminota navuye aha ngiye kureba David ngo dukore homework, niyo bari kuvuga ngo niriwe ngenda. Niko Gentil, biriya byo kurya wasize hano hari ingurube usigira? Numvishe harimo amavuta y'inka kandi sinyarya. Hehe, niko sera, amavuta y'inka iyo yariyubiki ubu se abayariye bose barusha. Mbare gatatu bamazeho biriya biryo, kandi kuva ubu umenye ko ariyo nzajya ntekesha, maze ndebe kuzabaho utarya ye ngo nta mavuta y'inka.